n'abaturage bo mu murenge wa Rubavu w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo mu kirere rwo kuri wa kabiri ngo basirikare batatu bo mu gisirikare cya Kongo FARDC ngo binjiye ku butaka bw'u Rwanda ngo umwe muri bakaraswa gahita apfa ubwo bageragezaga kurasa ku nzego z'umutekano zari ku burinzi. Numvise ari amasasu gari kuvuga, yamaze kuvuga ndavuga ati si bibaye ni ibiki, ndangije nibwo nageze ute muri ago masaha nacunganye iminota mikeya. Amasasu numvise muri atatu gamaje gavuga, yamaze kuvuga ndangije ndavuga ati si Imana ni ibiki bibaye, numva ngize ubwoba biba ngombwa mpfukama ku gitandukura ngo ndebe nyine ibiri ku muhanda. Kangeze ku muhanda nsanga bari kuvuga yuko ari abasirikare ba Kongo baje basohorera hehe muri kabari ya mbere, basohora muri kabari ya mbere basohora kwa PC Boy. Ubwo bibaye bigeze aho bababonye nabo barikanga, babonye navuga ati si abantu bambaye teni bimeze gucya katari abanyarwanda, abasirikare bavuye hehe. Ubwo nabo byageze aho ariko wa mbere aho bavuye yahise akahamagara umutura gufite telefone ati muhamagara inzego z'igihugu twagize ute twinjiriwe. Ubwo bageze aho nyuma yaho barakokinga, bakokinze bari barumwe bose bagira ute bagira ubwoba. Bagize ubwoba nibwo bageze nyiri kabari naho ngaba nguka se gukira uruhande, naho ahita akahamagara inzego ati yewe muze twatewe. Ubwo cyo koza abasirikare b'ina hano bo bageze aho bagize ute mu minota itarenze itanu babiyemenya mwako gace k'iwacu. Bamaze kwimara mwako gace k'iwacu nibwo basanze bazamutse, mu kuzamuka niho bagezeho baravuga ngo nibatangure bareba abo bandi bagize ute binjiriye igihugu. Kuva mu muhanda imbere turi kuba tubona kuvuga ati ngo yari yirutse mu mutangure mugire gute, noneho natwe turabyuka. Ubwo nyine yaciye ahangaha yiruka baba bamwirukanzeho ubwo arabagwanya bamuraza. Nanone kandi bakomeza bashimira inzego z'umutekano by'umwihariko igisirikare cy'u Rwanda RDF ngo kuko gihora kiri maso. Ingabo zacu z'u Rwanda ndako zidakora rwose zirakora isa ku munota baba banywanyuraha abandi banyuraha. Ubwiye ko bafite discipline bakora icyo barakora bamaze kugira ute bahawe gahunda. Ni ukuvuga ngo rero aba bahungu bo hepfo nda gahunda bagira FARDC nda gahunda bagiraga ni bwo buriya mukaye yuvuma n'amasasu sundu ugira ubwoba. Ni ukuvuga ngo nda discipline bagira ariko u Rwanda ruba rufite discipline. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngumwe abaturage biyemeje kugaragaza uruhare rwabo mu kwicungira umutekano batangira amakuru ku gihe. Natwe nk'abaturage tuba tugomba gufatanya n'inzego z'ibanze n'inzego zidukuriye tugacunga umutekano tugatangira amakuru ku gihe. Cyo turakora ni ugukurushaho ukaje umutekano nyine buri wese akabisho rya mugenzi we, ubonye umuntu umwe watazi agatanga amakuru polisi iratwegere agahamagara kuri polisi dufite nimero za polisi igatabara ikazi igakora ibyishinzwe. Mu itangazo ryashyizweho hagaragara n'igisirikare cy'u Rwanda RDF rivuga ko abasirikare batatu bo mu gisirikare cya Kongo FARDC binjiye ku butaka bw'u Rwanda ari Sergeant Asumani Mpendi ndetse na Kapuranyi Seke Nkwirusi, ni mu gihe undi wa gatatu yarashwe agahita apfa. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Mu gihe ubuyobozi bw'igihugu bushishikariza abaturage gutangira amakuru ku gihe ndetse no kugaragaza ibitagenda neza mu mibereho yabo, aba baturage bo bavuga ko iyo bagerageje kuganira n'itangazamakuru barigaragariza ibibazo byabo, inzego z'ubuyobozi zibanze muri aka gace ngo babitura kubuka inabi. Uyu munyamakuru yaje kudusura kutubaza imibereho yacu, ubwo nta kundi umuyobozi bo hasi nawe hejuru bahita batugeraho ngo turinda kujya kwibwira abanyamakuru ngo twagiye tubibabwira tutese igihe twababwiriye hari icyo mwatumariye. Nuko ubwo imijinya ikabica, umunyamakuru ubwa mbere baraje bakihava dutanga amakuru y'imibereho yacu, bo rero bumva ko nta kintu twavuga mbese tugapfiriyo tugapfiriyo twe ntituvuge ibibazo byacu. Iyo umuntu avuze nk'ibi bitubaho kandi babirora baraza bakadushyira mu nama ngo abayobozi twabahamagaye ngo aba bavuge amakuru ngo twabahamagaye ngo bararambiwe ko tubahamagarira abayobozi ngo uwatwica akatumarira muri ubu buzu bumeze nk'imisarane. Ibyo barabivuga abayobozi ba nta n'umwe utabivuga.
Aba bemeye gutinyuka bakaganira natwe bakomeje bagaragaza ko birengeye ingaruka ziri bubabeho bitewe nuko ngo nta ushobora kuganiriza itangazamakuru muri aka gace ngo bibashe kuba byamugwa amahoro. Ariko izo nshuro eshatu ko zikurikirana byagaragaye ko utanze amakuru hano wese abikibazo ku bayobozi guhera ku nzego z'ibanze guhera kuri kwisibo kugeza ku zindi nzego zidukuriye mu kagari abikibazo no guhera kuri nge aka kanya nyatanze ndabizi ko ndi bubi kibazo none urabyirengeye eh ndabyirengeye iki kibazo bitewe n'ingaruka ngo usanga kigira kuri aba baturage zirimo no kwimwa zimwe muri serivisi babona ko ngo gikuye gukemurwa n'inzego zo hejuru dore ko ngo bakomeza kwiyambaza umukuru w'igihugu twebwe icyifuzo cyacu nyakuba president wa republika niwe wa n'ubuduhagaze kubwe niwe waturenganura nta biri naye byo kuvanga abayobozi base bazaturenganura nta kigenda nta kigenda president nyakubahwa Iba yadutabaye ni utabara abapfakazi ni utabara ababyeyi na turenganure turapfuye Kuri iki kibazo ubwo twaganiraga n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare umuyobozi wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yadutangarije ko iki kibazo batari bahura n'umuturage ukibagaragariza ariko nanone aboneraho guhitura bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bashobora kuba barangwa n'iyi mico Ibyo ntabwo turahura nabyo kubera ko hari nubwo umunyamakuru aguhamagara ati nageze ku muturage runaka ukaba nawe ndashaka kugira icyo bivugaho ugashobora komenti nawe ukavuga kandi rwose nta ngaruka kubera ko ushimira ko n'icyo kibazo cyagaragaye kandi kibonewe igisubizo ntaho turabona rero izo komplenti zo mu gisite mwazazigezeho kugira ngo tubashe gukumira ariko tumisa inzego z'ibanze gukomeza gutanga serivisi nziza kugira ngo umuturage koko abe ku isonga ariko akomeza kwerekana w'inshingano afite umuturage kugira ngo yubake igihugu cye neza ahanini iyo uganira n'abaturage batandukanye usanga bagaragaza ko bamwe muri aba bayobozi b'inzego z'ibanze impamvu ngo usanga babuka inabi mu gihe baganirije itangazamakuru ahanini ngo bituruka ku kuba aba baturage baba bagaragaje ibitagenda nyamara ngo wasubira inyuma ugasanga izi nzego z'ubuyobozi arizo ziba zarabigizemo uruhare cyangwa se ngo zarabigenzemo biguru ntege Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare Aba baturage basigajwe inyuma n'amateka batujwe mu mudugudu wa Bikingi akagari ka Kijote mu murenge wa Bigogwe wa karere ka Nyabihu baravuga ko bahangayikishijwe no kuba bari mu mazu yabasaziyeho mu buryo bugaragarira amaso dire ko ngiyo bari muri ayo mazu baba bameze nk'abibereye hanze ibintu bavuga ko bibagiraho ingaruka cyane cyane abana bato turanabapfisha ahubwo burangiye mfishije kabiri ari umusonga n'umusonga kubera nyine kunyagegwa n'imbeho urabona iyiyo inarafumye None sibo ntibabizi ba mudugudu bamwe bahoraga banaraza bakafotora nguko umufotoye Udusimba turi kuruza None twaza tukajya umuntu wakareba wakamena ukabona na maraso gusa akavuga ati twadushimba turukunye ati ufundikira umwana umwana ukamutwikira cyane kugira ngo none yakwishaganya yabyuka ibyo yabimwishe umva umuntu Udusimba turimo umva uyu kamenye ubonaga ari amaraso gusa simba ntuba twi n'ubuntu ubu turi muri izi mba ariko nijoro niho tugaragara ku manywa reka ducunga abantu bagiye kuryama umva ngo du mbega tungana mu bunini tunga urugero n'utungana n'iki gishyimbo ngabaza ubusimba butatu bune butanu kugufata none bufasha umwana w'uruhinja we uvutse ku kanya turi kugwara bitewe n'imvura amazu gasataguritse Bitewe n'uko ubuzima bwabo busa n'uburi mu kaga gakomeye aba baturage barasaba ko bafashwa kubona aho bikinga kuko ngo habibera hameze nko hanze aho ndara duraho ndara habana barara ndakubona ushimwe ndakugira ute na n'ukutumbakira amazu mbesi icyo tubonye tukabona ukuntu tukora akazi tumeze neza umva ikibazo dufite n'ukutumbakira tukabaheza amazi g'imvura akatara tumanukiramo umuyobozi w'akarere ka Nyabihu madame Mukanda Isinga Antoinette yavuze ko iki kibazo bakizi kandi ko bari gukora ibishoboka byose kugira ngo barebe ko cyakemuka vuba kuko ng'amafaranga yo kububakira yabonetse ku buryo ngo mu kwezi kwa kabiri k'uyu mwaka bazatangira kububakira twabishakiye igisubizo navuga amafaranga yoherejwe ku murenge n'ibijyanye n'isoko bikaba byaratanzwe ku buryo bateganya gutangira kuyubaka
hagati ya tariki ebyiri n'eshanu z'uko kwezi kwa kabiri icyo ngicyo rero muri uko kuzubaka gutyo hariho gushakishwa uburyo nyine inzu zo n'amabati birumvikana ariko tukareba uburyo igikoni twabyubaka n'amategura uretse kuba hari ingaruka zikomeye bahanganye nazo baterwa n'imvura ndetse n'imbeho kubera ko amazu batuyemo yashaje cyane baranavuga ko hari n'ubwo inyamaswa zibasanga muri ayo mazu arangaye cyakora n'ubwo ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buvuga ko bugiye kwihutira gukemura iki kibazo buranashimangira ko hakenewe ubukangurambaga bwo gufasha guhindura imyumvire y'aba baturage kuko ngo muri bo hari n'abagira uruhare mu gutuma amazu bubaki basazira imbura gihe kubera kuyacanamo Gaston Nirembere BTN TV.